Baba. Ah, gusa none inzobe si inzobe, ndakurahiye. Salamu alaikum. Salamu, meze bite? Fresh, ariko ndakumva nimba ari kuma mu rugo noneho inzobe ufite. Inzobe se si neza neza njya gukomotse Dubai. Ariko ko numva wivugisha amagambo menshi unakaye. Umeze gute? Wambwiye icyo ushaka. Umva. Ni deal uzunguka. Jeni ukasiganwa n'imva nawe ushakaga bikaza noneho deal ufite. Zirunguka. Kunguka gusa sawa ubwo. Naho nimba ari ibyo reka nkuzana agatebe noneho unanicara. Ariko sinzi usigaye ufite. Ese shako mba niriwe hano nawe. Deal uzanye noneho. Abura kuba inzobe. Akira. Mbwira iyo deal noneho sha. Ndagarika. Fresh kabisa. Noneho usigaye wambaye n'ibirumbe noneho mwakagira Yesu. Icyo bita gukira ukiri umwana sha. Umva nkubwire deal nzanye hano. Deal nzanye. Be yunguka atari bimwe byawe. Umva nkubwire. Hari icyara kigiye kumviramo. Mbabarira unize geto. Nabizi imana viye n'umukecuru hariya ndaburiza ngiye muzanye mu rugo. Mbabarira unize geto. Icyana. Happy man gato. Ubushize nagutize geto. Cyagiye uzana wa mukobwa. Naragarutse nsanga inzu yangira nuko ukajya ninduba neza neza. Abakobwa uzana baracibitse. Nta mukobwa ntabwo nakongera gutiza inzu wazanye uriya mukobwa. Ariko ukangubwira umeruka ryari? Uretse kumbona njyewe. Akubona se buryo sima nkubona uko atakataye. Njyewe bakubwiza ukuri ubu ngubu. Navuye muri hano abakobwa basigaye mvugana nawe. Sibyo Bikira Mariya wenyine mwiza bajya bavuga. Ubwije ukuri ko ndamutse muzanye. Watabona isubiraho na gato ntiwayiniza ahubwo watawifuza kumutwara wowe. Ibintu wankoreye cyagiye byarambabaje. Uzabaze Manuel. Nagiye kugura deodorant kugira ngo inzu yanjye yongere gusubira ku murongo. Reka da nimba uzi ko ari umukobwa nkuriye ntabwo nakongera kurwara. Njye bakubwira ko njye gapata n'isubi yose igana yagiye mu rwego rwo gufata wa mukobwa. Urumva wa mukobwa Nereta. Mujyanye muri Miss. Bose amanota batayamwihera. Batiye bajya mu kwirwa bajonjora. Ahubwo we mbabarira baje mu bite mwana tangiye imikasi njyewe icyana nyizane ubukima bwa kiri hafi no koza rigaburiye. Umva nkubwire gafata. Nimba ari umukobwa umeze nka wa wundi umbwira hakiri kare. Nimba atameze nka wa wundi ndayigutiza inzu yanjye bizimba nayitayeho amasuka yamvunye urumva utaza kuzana umukobwa mwana uciritse ukana. Wowe wigira ubwoba ndakubwira ko umukobwa asigaye afite ni mu rwego rwo hejuru. Ni icyuki. Vuga ngo icyuki ndagusiho dabaho. Umusirimu. Umusirimu shaka umeruka kera. Njye ni ndamuka muzanye aha ngaha. Ahubwo mbwira se uranyemereye? Shaka naribi nubwo na gahunda mfite yo kuba nikatisha hano naribi muzane. Ndabangiye hano hepfo ku irembo nyine ubwo norangiza. Noneho reka ze mubwira atebuke murangire igipangu neza. Neze kutamva neze kutaminduka. Ni imvura no muri iyi mvura umva cyasuwe. Ibiro ni hejuru. Naribi ariko guraza kungura agacupa. Java none ubwo naribi. Ko nanjye nawe rega nanjye shaka kugufasha. Sanga ese ubundi. Mukanya nari iminota myinshi iri buceho. Kuruka umubwire noneho. Umva reka ariko noneho umubonye mu rwego rwo hejuru niho usigaye mbarizwa. Mbona ari mu kwa nyoko hita umusora hanga mutangaro cyane. Reka. Dore niba muzamu nakubwiraga. Uyu muzamu wacu tumwemera kubi. Atunga umutekano ku buryo nta n'injangwe nizakura igipanga hano. Uyu muzamu wacu turamukunda zamu. Ndahari ubu ngubu nta kibazo. Ubwo ntacyo reka mbe ngiye. Genda. Genda ndaza kuguhamagara. Kuba mpari nta kibazo ye. Umusenzi shanga yansuzugura kangira umuzamusha. Mpinduye umukozi mu rugo rwanjye. Ariko sha ntacyo azanye icyana yabera. Noneho imbwiriye bati kabisa. Ariko reka nze mukosore. Naho kuko mwaza ko kiko kwanga. Umwana yatangiye kwemera ibintu byose yego yego yego, none hagatse utangiye gukomanga unesha umutwe. Nibagiwe kukubwira y'amashuka ngiye myeri ko yakuye gusa shika akamatora gato kari kegetse ku nzu, ko nabonye bazana umukobwa ufite ikibuno kimeze nka watermelon cyashya. Ariya mashuka yawe yahindutse ikigina koko, niyo ushaka ngo ni umweru. Tumuka ngiye amashuka nayo gukorera, hari ikintu ushaka? Wowe nari bigenda uyangure uyambikire mani, gufura biravuna kandi ubwo nituze kugira. Fresh. Ariko se ugarutse gukora iki none? Aya mashuka yawe ko nayakuyeho ugarutse gukora iki? Mani hari ikintu nibagiwe kukubwira. Iriya saso yanjye kiriya gitanda harimo akabaho kavunitse ko mo hagati. Nizere ko wabimenye ugashotera ku ruhande kuko nabonye uriya mukobwa afite ironka 200. Ako kuko babivuze ukuri. Agatizanya n'ikamara imbeho. Wavuze ibyo ushaka kuvuga byose ukabivuga, wamara kubirangiza ugatumuka ukagenda koko. Noneho utangiye kunzamuraho umutwe sha. Ntabwo se utawunzamuraho. Ukize umusonga se sha. Ahubwo noneho simukunze ari agahumbi njye gusoma agacupa mu kanya uhite soko usigire gato yanjye. Gira vuba. Fata 2000 cyanjye baze gukimba. Urumva? Oya we naribi. Ewa. Vuba vuba kabisa. Ibyo amafaranga agenda amafaranga n'ibindi akubutiye. Atu n'utuzu nza kuruhukiramo rimwe na rimwe muri weekend. Ndabibona rwose ukize ukubeshya. Karibu nahanganirera kabisa naho mu rugo. Star. Mfite agakozi kitwa Gapata kagira ukuguru kajya kwicara hamwe ubu wasaka kajya gukina umupira. Ase hano mukankora amasuku. Kagahamagaye kuri telefone bimwe. Numva katayifata. Akose sha nasoni. Inshuro zose naje nkagaragara nkakumanga ntabwo wanyumvaga. Wagiye mu nzu uraryama we nagusize ngo uryame. Ni mushiki wawe? Ushinzwe kumenya icyo ari cyo. Gira vuba. Sa kanya warangije amasuku. Niba biri mu byo twavuganye ko? Jye nawe twavuganye iki? Nakubwiye ngo nkore amasuku nurangiza ugenda. Nakubwiye ngo ujye kuri sa kanya uranyihindutse nawe koko. Sasha ariko warinzeyo. Ariko none narumwe. Musheri. Yuni uri hano. Nta nukaneza abantu bateze. Yuni uri hano wazanye angahe? Mushiki wawe. Mu nzu yanjye jyewe. Siko nari solo ugera. Ikoze ibyo buri bisi. Toka we. Sasha ari kuri marwana n'umuzamu n'amahoro. Ngo umuzamu. Umuzamu ni wamubonye we kare koko? Nagupfuye agasore navuga ni umugenzi wanjye w'inshuti yanjye kamutize gato. Ariko wagize n'umuzamu. Umuzamu arura. Umuzamu. Mbareka amaso cyane. Sheri aba basinze mwese nubaza. Gira vuba. Musoke mu nzu kaneza rubanda koko nawe kanya. None se kambaza ikibazo. Ubundi iyi nzu ni iyande? Nyine nisubiramo se. Iyi nzu ni iyande. Nyine sheri urabona uyu ni inshuti yanjye twitabazanya kuri byose koko. Gira vuba gira vuba. Nyine nabonye mu rugo hari abantu baje gusura Vieux na Mary. Abantu batirariye ngo ni karongore inkumi koko. Gira vuba gira vuba. Kuki muri kunyereza? Gira vuba we mukobwa. Gira vuba we. Gira vuba. Sheri kari urata. Oya. Njye ntabwo nakwinjira mu nzu ivuyemo abandi. Ni se? Ntabwo nakwinjira muri iyi nzu. Yatabarogese. Sheri none se uragiye? Ndagiye kuko ntabwo nakwinjira muri ako kavuyo. Ni ukubabona gusa mugenda. Kwa musenzi urabona ibintu nkoreye? Ariko barabivuze sha ugira neza bw'inkwari bwayigonze ijosi. Ubu none ndaje duhangana. Ngiye kubasura mbacuritse mu basenzi. Toka we.